Muheto, gizeweza wakura muganga gakondo nyawe wijya kure nkuzana igisubizo kirambye hano tuvura amarozi y'ubwoko bwose tugaruza ibyibwe utanga umuti uvura inyatsi dufite umuti uzana igikundiro umuti wirukana ibisambo ndetse tuvura n'amahumane si byo gusa kandi duhumanura ibibanza dutanga ubutunzi dutanga visa tuvura igifu tuvura impyiko utanga umuti wo guca imyeyo ndetse dufasha abagore n'abakobwa bakunze kubura cyangwa se babuze imihango dutanga uruheriko dufite umuti wo kweza umurima turatsirika ikindi kandi mu gihe wibwe si ngombwa gusiragira iyo tubikoze naho waba uri hose hano tubafitiye umuti mwiza cyane ku bakobwa cyangwa abadamu bacikanwe no guca imyeyo turabafasha dufite n'umuti w'amavangingo bigendana mugaba kishimo ubuzima bugakomeza mukenjoyinga neza cyane yuko urugo rw'umugore n'umugabo bubakirwa mu buriri kugisha mugabe cyangwa kuri WhatsApp kuri iyi nimero 0 7 8 7 4 2 4 2 3 uzongere guhangayika ufite iyi nimero Prince Kid masikini ya Mungu Elsa urambabaje mana we Elsa eri barakurongoye mana mutarabanza ngo munafiringa uburiri rwose koko n'umwaka byibuze umwe umugabo baramujyanye mana we abantu murabago abantu murabagome hahandi sunabyita gute abantu murama daimoni murama shitani agenda muratubeshya ngo murabantu bazima bacu kumba abantu muri za daimoni zigenda hano ishire mu mwanya wa kid urongoye umugore wawe ukamuzana mu rugo hahandi utangiye kumurongo rumwishime nta uguhagaze hejuru bagahita bagukatira itanu Jesus Okay reka mbasuze abakunzi mwese ba Five Guys TV nize komeze fresh jewe nitwa Junior musoranye tutagira imigozi muhambira kuko kumushwa isimweza agaca murabizi neza ijana kwijana kuba ugihume kumwe kwabazima no kubera imana yonyine nta mbaraga zawe zirimo mubizi amwe muhemukira abandi rwose ntugire ngo nawe igihe cyawe ntikizagera ibyawe bikakugeraho rwose urahemukira abandi ejo nawe bikugereho uratesha umuntu umugore we kumurongora n'ubundi ntubujye kumurongora eri ntuzagira umuntu uzategereza imyaka itanu mpaka preside agarutse abari gukurongora ushobora gusanga ubu hari abagabo mwatangiye guhurura muhutera ngo mugiye kwinjira urugo rw'umusaza Elsa inshingano ngiye guhita nguha kandi ndi serious uru rugo Prince Kid asize kugira ngo batazamucishamo ijisho Madame Pastor Théogène we buriya yemere kuba yarongora n'abandi bagabo kuko umugabo we yari yitabye Imana iruko dashira kuri we ariko wowe imyaka itanu n'urucabana twagiye tubona abantu bagenda bagakora iyo myaka nyine babakatiye bagataha bakagaruka bakiri bazima ari abasore ni benshi twagiye tubona ba deficit barafunzwe bande na bande Titi Brown ni wibye nimba nzabifatira nk'imisi nk'itatu mbivugaho ntacyo byo tubyihorere abantu bagiye bafungwa bagataha bakagaruka mu ngo zabo rero Elsa Miss Elsa ubu mu minsi koko wa kid wirengagize umubiri wawe kuzajya ukongoza kujya mu bo mwahoranye mbere ngo abayegisinga baki ngo sinzinga abantu ngo mwiganye ariko rero kino kizamini kiranagoye
imyaka 5. Ariko we uziko bintu ndi kuvuga bigoye. Waru Elsa yaramaze amajoro atari make ararana na Kid. Ibyo bintu amajoro y'ukuntu yamugendekeraga simbisi. Ariko icyo ndi cyo yabaga aryoshye. Abageni n'abageni. Murabiza abantu bakuru mudukurikira abana bo ubwo ntibibarebe ibyo ndi kuvuga hano. Ariko mu byukuri shaba mujyanye kare. Mujyanye kare we. Gufunga umuntu umuturumbuye mu kwabuki. Mana nyagasa ariko mana ya abisi muri babi. Gufunga umuntu umuturumbuye mu kwabuki. Bana we. Ndi mo nihanganisha Miss Elsa kandi ubu umuntu w'umugabo nawe wihangane utegereze umusaza imyaka 5 Prince Kid ni muto pe ni Kid koko ni umwana muto imyaka 5 araje agende rwose cyo gifunga kibirindure yongera garuke mu rugo fresh yongeraze aze mu mere fresh gena nihanganishije umuntu witwa Elsa gende kwishyira mu mwanya we nubwo gende ndi umuntu w'umugabo nawe ari umuntu w'umudamu ariko ndi kwishyira mu mwanya we nkumva biragoye mu byukuri kugutwara umugabo akikurongora koko eri utanashira n'umururumba koko umuraje muvuge ngo umururumba wiki ubwo se muyo bibyo ndi kuvuga umuntu atarashira umururumba mukaba koko koko ahangaha ndi kwivugira iby'impuwe gye mfitiye rura rugo sinza aho batuye cyo nabonye ni kuba bara bishize kumugaragara bakabana si beshi babikora tubona baje ari hirye yo ngiyo nabande nabande ningo byaranze ko ba ni Maria nka kuri twabonye ari igikorwa cy'abantu babagabo basirimo kandi bameze fresh Kid ndetse na Elsa baturutiye abantu beshi tubona hanze ahangaha birirwa bavuga ubusa hirya no hino amagambo niki nta nishingano bagira ayaba bayarya bonyine nta kana ntaki abantu bari bibakiye umuryango ariko amakosa nyine yakoze Kid ni yamukoze wagiye gufunga imyaka 5 birabaye nta kundi nta nicyo twabihinduraho ubwo Imana ishimwe gena ninzi ko bari buze no kumukatira nka 30 uko baravuga ngo yarabarongoye ngarazenguruka ngagera kuri joro ararongora yikubita kuri Muheto Muheto yaramwimye ajya kuri hariba ninde Missi Liliane buriya nawe yaramuhaye se Missi nde twigeze kuganira Missi Alliance yarambiye ngo je ntago namuhaye ariko buriye ajya kuri banoma bararongo yajya kuri bande ntago Naomi nawo banze taramo Naomi yera murongo yarya bino bintu ni nk'ibyakazu so rero akabigasekwa nka keza uwitwa Prince Kid bamukatiye imyaka 5 mu byukuri igitumye nanaza hano kuvuga rwose aya magambo cyangwa se kuganira namwe ni bibiri mbabajwe gye nibaye kuri ya mupapa warumaze kwishingira urugo avuga ati nje kwishakashakira kabone nubwo ni byamisi rwanda atari bisubiremo wenda ngo kubera ubwo busembwa ntacyo byari kuba bimutwaye ari kuzahigayiga ku ruhande rwe akabaho tuzanje nazikuyemo ntawe ndi kureba neza igamaze gusaza uri kumva yari kuzaza gahigahiga akabaho rwose n'umugore we nubwo ibyo bya Miss Rwanda byajya mu bandi dore Muheto ikamba yari gumanye rwose azaba Miss Rwanda forever hari nta wamenya ya majwi rwose akoze akazi ubushize sinakoze video hano mvuga ukuntu nababajwe no kuba Prince Kid urimo baramuzunguza byibuze Muheto ataranamuhaye byibuze ngo tuvuge tuti Muheto nuko muhamagaye kuri telefone bitabyemewe ngo muhamagare mubaze nti wabyakiriye ute yahita avuga kubwo ngo mwinjiriye mu buzima cyangwa se mviyoye umutekano we ntabyo nkose icyanyereka nk'ubu watungiye mikoro mfite akayitunga Muheto ibintu yavuga Muheto acenga babiri batatu acameka pasi kwande asubiza ne acenga agaruka ku ruhande ijo yitwa Muheto divine umwana
kimero kiri VIP abagufatiye Prince Kid na Elsa arabacenga arabandagaza ashyira mu kuguru kwa kwibumasa n'abasuzugura cyane acomeka isho ko cyakoze muranatsinda munyihanganiye narishatse kubishyira muri bwa buryo bwa babagabo bajya bogeza umupira ukuntu ufata abantu ukabazunguza rwose ukabacenga ukabanyuramo ukabirindura ukacinjiza Muheto nawe ni kwa bigenje mu byukuri bana we imyaka itanu ukiri mu kwabuki Jesus iyi video gena ikoze kugira ngo mbereke agahinda kanje ibintu byambabaje kubona umuntu bamuvana ku gitanda cye mu kwezi kwa buki arimo arafiringa umugore we bakamufata bakamujyana inyuma y'amafera beto imyaka iyi ukubera ibyaha yakose byo gushaka kwishimisha ku mibiri y'abakobwa bo muri Miss Rwanda hey niba hari umuntu wongukiye muri bino bintu ni Muheto Divine uti kubera iki ibi bintu Muheto Divine abantu mwamwise intwari kwashyize hanze umunyabyaha ugiye kirekire Muheto Divine ikamba rya Miss Rwanda yararigumanye ariko yinda ndashaka kuzabaza ubundi se wabaza nde n'indushinzwe bira bintu no kubaza mini yufu sinzi ako tuzabaza ubundi ubwo Miss Rwanda itagaruka muzakomeza muhembe bya 2800 harya ari 800 babahemba muzakomeza muhembe 800 Muheto akomeze nyina fatireho tuzabibaza mini yufu twumve kuko ko byagenda kose nubwo mini yufu atari yo iri nyuma ya biriya bintu ariko nti batwima makuru baturabura bakatubwa bati buriya bizagenda gucana gutya kuko Miss Rwanda ndabona hari yararangiye maboko ya Muheto Muheto Divine rero bino bintu byamugiriye umumaro uti kubera iki yiswe intwari umukobwa udasanzwe mu Rwanda rwose washyize hanze umuntu aromaze iminsi urongora bagenzi be mwaramushimagije mwese ngo kuba waramwimye ukanamushyira hanze ni byiza cyane ibyo biba bivuyeho ikamba do yararigumanye tubyihorere Divine ntago tukwihaye iki n'icyubwo dusanze wenda ibyo wari wavuze bishobora kuba byari bifite ishingiro amajwi yasohoye Preskid nafunga iyo myaka 5 ubwo yarayikwiriye yakoze ibyaha byo kubishimishiriza harabarongora nayifungirwe rwose Elsa wihangane ubushatsi ubundi n'ikiganiro nanakirangiriza hano nge narekera hanga icyo nje kuvuga n'agahinda kanje no guhanura mwa gitsinaga njya mbona ibintu by'ibisaza ugasanga umusaza mfite umuntu ufata amashusho kuri 5 guys ubwo ngiye kukuvuga ni igitsinagore ni umukobwa kubasha n'icyanjye njya ahantu twagiye nko mu kazi nkareba ukunde abantu b'abasaza bashaje bashukura ego ko batese wampaye nimero z'uriya mukobwa wawe gutya na gutya sura mukobwa ni gute namurongora kana bikubwira gutya life ati ko cha kumurongora mwa abagabo mwe rero nimba umuntu afungwa ku myaka 5 atanarongoye wenda yarongoye abandi ariko ibya Muheto byo ntabyo yabonye ibaze rero nimba umuntu ari gufungwa 5 bakamuvana mu kwabuki bati ngo inova yo tujye kugufunga 5 atanarongoye rero ubu mugiye kujya mufungwa mwana uba ngo murabisa ugiye kujya ubisaba uvuga uti wampaye bahite bakujyana wampaye umukobwa ahita agenda ahamagara ributi umuntu aransabye utabaza bagutware nakoze iyi video kubera ibintu bibiri ni nk'ibyo navuze n'ubundi ubushize Kid yagiye kuburana ubujurire inyamirambo ubujurire bwe bivuze ngo bwateshejwe agaciro mukambonye umuntu wanditse ahantu hamwe ni manager uri wahoze ari manager wa Dorimbogo yitwarahirana na gusuhuza cyane aravuze ngo ku izina ry'Imana ndi nka Kid sinakongera kujurira ati kubera ko kujurira biraza gutuma icireho nta kibazo nicaye mu nzira mw'abantu mwe nimwe bya tambuka ntago bagushyira mu rwose ntushyiremo bano bantu bicireho bitese meze neza maniceye mu nzira ariko ntari byo so nibyo nari ndimo mvuga nti uwo rayira we aranditse aravuga ngo ndasaba Kid cyangwa se abamureberera bari hafi
bamubuze kongera kujurira ati kwera ko kujurira kwa Kidi bishobora no kongera guhita byikuba Kidi Miss Elsa n'umuryango wa Kidi cyangwa se abantu be bahafi Kidi harya ngo nimpfubye imfubye akobwa baragukunda babaza kuguhoza bakubereye ababyeyi so rero abantu bari hafi ya Kidi cyangwa se n'umwavoka we rwose wa mugani warayira ntago kujurira rwose mwabyihorera itanu nyina kayikora nta kundi yarabarongoye kuko ntago baba bamufunze atarabarongobwe ibyaha bya muhamye uko byagenda kose so rero jewe ndi nkamwe rwose twarekera uko nguko muvandimwe n'umusore ukiri muto rwose mu mugabo muto azagerageza imyaka nyina rwane nako ari itanu nubwo atari mike pe kandi kuba atari mike jewe ikintu kiri gutuma mvuga ko atari na mike nukubera ko ari bwo aragishinga urugo nukuri masikini ya Mungu atari Muheto ko uraryamusinzire uyu munsi eh bo ntago wenda uwitwa Muheto Divine tu abantu mutwumve neza ntago turi kuvuga ngo wenda turi kuvuga ko yakoze bibi kubera ko iyo Kidi nyine batamufunga ari kuzakomeza akajya arongora abakobwa bacu harimo nuwo nange naba nabyaye amufunze nyine ubwo azize iki impamvu ndi kogeza kino gitego kuri Muheto n'ukubera ko nyine aburana bibabiri umwe yigiza nkana ivuze ngo rero haburanaga Muheto nabandi bakobwa nabandi bakobwa Kidi yagiye arongora abakobwa rero baratsinze hataza no kugira umuntu uvuga ngo sinzi ngo habeho kurenga yanga ibikini bikino gye cyambabaje n'ukuba we bamutsinze mu gihe kitari cyanya cyari y'urubanza rwigizwe nk'imbere akabanza akava wenda nko mu kwabuke akabanza aka hagafiringa umugore kanza wenda agasiga nk'ubu wasanga inda yarayiteye uyu mwana eh umwana wait uwitwa Kidi nimba ateye inda ubwo azaza asanga umwana yarakuze Kidi azataha mu rugo ahasanga umwana w'umusore cyangwa w'inkumi wiga nko mu wa reka twumve wiga nko muri eh harya ubwo umwana ajya muri materineri afite imyaka wenda ine harya nine ni itatu ine eh nimba yarayiteye se azajya muri materineri ubwo yaraje yego gutese rese nimba umwana nimba reka tuvuga ko Elsa ubu ngubu batwite kuko nta kuntu Kidi yaba tarayimutere yagiyemo uraharira ufite ibimenyetso yagiyemo niba se inda yaragiyemo Kidi yarasize ayimuhindanyijemo mindani sibyo akaba agiye kumara amezi 9 ubwo umwaka umuza busa nkaho wikubise umwana baravutse abashigaje ine umwana azamara umwaka wa mbere uwa kabiri uwa gatatu umwana agira imyaka 3 4 Kidi umwana wa Kidi azajya ku ishuri Kidi yaraje he Kidi azaba yaraje ariko azasanga mu rugo iwe inkumi cyangwa umusore Kidi avuye mu rugo rwambaye ubusa no rurimo Elsa wenyine azagaruka avuye hariya ahasanga umusore cyangwa inkumi hano hazakora DNA donda do singaho nibere hano hazakora Yeah, yes we. Kidi azaza sanga umusore cyangwa inkumi iwe. Iyo nda ari wowe wayiteye. Singiye kukubeshya kugyanga zemeje na kwijana ko ari wowe. Hazakura DNA do. Azajya gupimisha. Ibaze nawe udukurikiye nimba uri igitsina gabo ishyire mwanya wa Kidi. Uwo ngo wazagaruka wasanga inkumi yarayibyaye Elsa cyangwa umusore ntuje gupimisha. Erererere ere kumwana w'umuntu n'umwana w'umuntu. Erega Elsa byamucanga akagira hasimbukira. Erega ashobora kuba agiye wenda ataranayiterekeze wenda mba baramaze wenda nko ku yaramaze nko kuyisama Kidi akaba agiye abizi ko umugore watwite baranapimishije nda n'uryaho yagenda tuje avati madamu wanjye haratwite. Gukura kuza se mama shenge. Jesus. Muraga nisekere n'ubundi nibyisi. Nta nicyo twabihindura. Ibi bintu byabyanandenze ubwo gukura kuza sinzi uko bizagenda bana we bivuze ngo ubwo nimba Elsa yaratwita Kidi akaba bizi ko Elsa adatwite Elsa nukuba carefree ibaze utwise umuntu afunze wabizira byagukoraho
bantu banje ntimugire ngo hano jewe ndi kumera nkaho ndi gukira ku mubyimba w'uyu muryango turi kuvuga ibintu nyine uko biri siko biri se ibyo turi kuvuga hano ni ibintu bisanzwe nawe ubwawe watekereza niyo mpamvu 5 guys tv rwose ngo twicare twiganirire none se ibyo ndi kuvuga hano ibaze nyine nawe ibaze kuri uyu muryango ariko niyo mpamvu bavuga ngo umuntu asarura ibyo yabibye yuje muri uyu murima ugateramo ibijumba hera ibijumba yuje muri uyu murima ugahinga amaziranda bo muri kureba hera ziriyanda bivuze ngo uyu ni umusaruro wa Prince Kid kuba yafashe bari abakobwa akabagira nyina karimake none nimba arafashe ukakora ku mabere ya Muheto kayahindanyamo ibiganza byawe ubwo ni ibyo nyine Muheto nyina atsinze igitego tunamuhereza felicitation rwose Kongs ni ukuri iyo utsinze buri igitego umuntu agomba kubwira ati felicitation watsinze Muheto aratsinze abakobwa bahohotewe na Kid baratsinze Kid amakosa yamaze iminsi akora yo gufata abakobwa kumva ko wagira ngo nuwo wibyariye ntago wamuzanaho ibintu byinshi muri iki gihe buri wese afite noneho hano mu Rwanda noneho buri wese afite uburenganzira bwe n'umubyeyi wawe hari ibintu atakubwira iyo umaze gukura akaba yakubwira ibintu ugahita umubwira ibintu simbyemeye hano mu Rwanda dufite uburenganzira iyo bigeze ku gitsina gore ho bwo biba hejuru cyane so rero nge nta byinshi ndi buze kuvuga hano nubwo nta navuze bike reka uwo bita Kid nyina agenda kuri icyo gihano cye binababera isomo twese igitsina gabo n'igitsina gore kwifata ukumva ko umuntu wajya ngo umufite mu biganza uramukoresha ibyo ushaka byo ntibishoboka umugabo wawe afite uburenganzira bwe nk'umugabo wawe ntugomba kumufata ngo umufite ngo umukoresha ibyo adashaka aba boss mufite amakampani hirya no hino agiye atandukanye mwigire kuri Prince Kid abo bakobwa mukoresha muri amakampani mwirirwa murongora ngo nukubera ko ngo uyu mukobwa ngo nukubera ko harya ngo iki ngo muhemba menshi ngo ugire ute niyifata akavuga ati uyu mugabo yandongoye ngo kugira ngo mpakazi uyu mugabo yambwiye ko kugira ngo ampereze akazi ko kubanza kandongoreje ubundi hari nta muntu wabituganije ibyo bintu murashaka kumurongora ngo nokujya ngo mushyire harya ngo muri kontwari ariko narumiwe he mwagiye mubasaba bakaba hakuneza ubundi biba bihuriye na kazi na mukobwa mu bucyona kazi muri bare reka ugomba kuzura umukobwa mwiza ukabona na boss yaguhaga akakwimurira kwa manager nta mukobwa mwiza ujya ahantu kuri reception mubi nako umukobwa mwiza niwe ujya kuri reception ujya gukontrola business z'abakire bari hanze ahangaha kugira ngo agire gute ajya murongora nibazajya babashyira hanze wenda Kid ni umustari wasaba namwe ajya babashyira hanze ntitunabimenye Kid wenda nuko yari ni umustari n'abakobwa ari abastari so rero hano tubyigireho abantu cyane cyane igitsina gabo n'abagore ntimuri bambise kigoro ariko cyane cyane kamvuge ku bagabo abagabo kuvuga ngo muri business yawe ngo uruzuzamo abakobwa ngo bahindanye aho hose wa mugani wa mugabo uba hano online ufate uvuge ngo umukobwa kugira ngo nguheshe akazi cyangwa se ahantu runaka ngo ndabanze nge kukurongora ufate umwana w'umukobwa muto umubwire ngo ngwino ngo nge nguhemba 100,000 ariko uvanenge amakantu ko kubanza kumurongora biraza kujya bidushyira hanze bitukoreho rwose icyiza rero nuko Prince Kid mu byukuri aduhereze inyigisho kuvuga ngo akazi nkora Jesus telefone yanjye ariguye mu mazi akazi nkora cyangwa se ubutunzi mfite ntago buri bubangamire bari abana n'abereka kuryiriye rura n'urwanda rwejo bara n'abana bari kwiga n'abana bato bazaba bahari ejo twe tudahari rero kufata ngo ugiye ngo kubangiza ngo kubera kufite amafaranga oya rongora umugore wa cyase ushaka igikecuru mungana uba ari cyo uzajya ujya kwihereza rwose mwihereza ko kabyizi hanyuma abakobwa rero namwe uwitwa Muheto ubwo ababere urugero nimba ari gisaza kiri kuguhatiriza ngo kubera ko nguri muri company yanjye ngo ni ngombwa ko nkurongora ufite uburenganzira bwo kumwangira uwo muntu niba utabishaka ukajya gukora mu yindi company cyangwa se ukamushyira hanze utuye umuntu arimo arashaka gukoresha umubiri wanjye ibyo ntashaka
niba umva bikunyuze nyene ubwo muhe muhe nabyo nakazi kawe ariko Muheto yaravuze ati rekaka kid jewe urabona byava muri bika ko ya voice urabona byava ariko urabona byavamo Muheto se urabona bitamugize umukobwa wa mbere mu Rwanda wanza gasuzuguro ngaho ni mukomeze mwisuzuguza abasaza bakomeze babarongore kandi ukeneye nawe kugira umuryango wawe jo ukabyara abana bawe ukamera nkuko tureba wenda banoresi butera nabande nabande nkunda kwirefera ku bantu mbambona abastar ariko bafite ingo nkuko tubona kid yavuze ati nubwo ndi mu bibazo narongora Elsa arankunda turakunda nareka mushyire mu mago Elsa nawe akareka vata umugabo wanjye nubwo ari mu bibazo ariko nakwimariya nawe nese ubwiza bwa Elsa yarabuze undi muntu yaruse bajo ribaraho bata tamenye ibyabo wagira ngo niba nakosori so ndabashimiye cyane abo twari turi kumwe izi video twa tuzikora kugira ngo wowe ku giti cyawe ugire icyuvanamo nundi agire icyavanamo nundi ugire icyavanamo nitwa tuje guhangana n'umuntu numwe nta numwe twa dufitiye umujinya twa turebe biri hanzanga tukagira icyo tubivugaho ni 5 Guys TV ndetse na Junior na team ngari kora subscribe tujye tubana umunsi kuwundi ya twa tuvuga ibihari nta muntu turenganye uwitwa Muheto Kongs witwa Elsa ihangane urabicamo rwose trust me urabicamo birangire uwitwa Kid nta cheni dacika rwose pe uragenda imyaka 5 ikubite nubwo itoroshye guys ntago yoroshye ariko urabicamo imana ibaho umugisha abo twari turi kumwe ndabakunda cyane Yoba rigize weze wakura muganga gakondo nyawe wijya kure nkuzana igisubizo kirambye hano tuvura amarozi y'ubwoko bwose tugaruza ibyibwe utanga umuntu uvura inyatsi dufite umuntu uzana igikundiro umuntu wirukana ibisambo ndetse tuvura n'amahumane sibyo gusa kandi duhumanura ibibanza dutanga ubutunzi dutanga visa tuvura igifu tuvura impyiko tanga umuntu wo gushimyeyo ndetse dufasha abagore n'abakobwa bakunze kubura cyangwa se babuze imihango dutanga uruheriko dufite umuti wo kweza umurima turatsirika ikindi kandi mu gihe wibwe si ngowe gusiragira iyo tubikuze naho waba uri hose hano tubafitiye umuti mwiza cyane ku bakobwa cyangwa abadamu bakikanwe no guca imyeyo turabafasha dufite n'umuti w'amavangingo bigendana mugaba kishimo ubuzima bugakomeza mu kenjo inga neza cyane yuko urugo rw'umugore n'umugabo bubakirwa mu buriri bugisha mugabe cyangwa kuri WhatsApp kuri iyi nimero 0798 872 4243 uzongere guhangayika ufite iyi nimero